Mama? Mama? Niki se kumpamagara? Mama ntananiwe rwose ngo nyakire. Yanga ruzunyakire sibyo? Akaba ariyo mpamvu ndeba wivunagura urananiwe. None rwose biragoye kunaganeka akaboko. Ariko mwana wa uri umunebwe? Sora ntananiwe wowe. Uri umunebwe bikabije. Okay, bwasigaye nyine nzayakomeza hejo. Niba kunyakira byakunaniye. Ariko se wambwira umuntu amadirishya ya aya ni gute dushobora gufata umuntu nk'umuntu waturuka hariya akabona amadirishya amwe arakeye andi ariho ivumbi nk'imodoka izamutse ijya mera neza niko wakubona igihagararo yagira ngo uri umuntu ujya kuba ko ntacyo maze mama muri make ntacyo maze nese umaze icyo urabona wakoze iki sawa uzashyira imenye icyo nari maze nyine bana Delphine wanjye uravuga ukavugana Delphine nuko nta yandi mahitamo nari mfite umunsi watwara Delphine iyo abari we batwaye bari kuntwara noneho cyazana dore cyo kora icyuzi niki abandi bahungu bavugisha abakobwa waramutse sheri ariko wowe ngo hene yanjye yabuze ibyo nibyuze byumvikane ko ushaka umukazana nta n'ikintu uranyereka nta n'umugore urazana byibuza ngo ajya nk'umurira imbuga byibuza ngo mvuge ngo dore cyavuye kuri Martine yanjye we mpa kanya humura rwose humura ndaje ngutunguza ikintu niba ukeneye umukazana ndaje ngutunguza wa mwana we rwose ndi nyoko wakubyaye ntukajya unsetsa ngo munamuzitsi igaragare umva tuza mama tuza iminsi mike ndaza kugutungwa ndaza guturitsa ikintu muri make uraza guturitsa ikintu ni ikintu nyine ndaza kugutungura naringize byibuza ngo uzanzanira umuntu ntangire imishanana nyigorore neza nambara urugori we tuza shira impumpu mu minsi ya vuba ndagutungura niba ari byo ushaka ariko ntuzantunguza icyo kintu uvuga naye bya Delphine we rwose umwihorere Delphine wajyana hari uturigongo agira twajyaga dupanga imirimo tukumvikana ko agiye gukoropa nanjye ngiye kugira gute koza ibyombo ariko yarangiza gukoropana ibyombo ariko nk'ibyo tumi reka twe kuvuga njye urabizi ukuntu bagenda ni helicopter yo naciye urabizi duhura ngaruka n'ikiyogajuru amakuru se shanta aho ndakomeye ariko nawe mana ubwo hari uvuye nibo wakurukagije akakuhagiza gutya mwirukanseho birenze umaze kubyibuha rero kumvuga n'ikigurubere kumusiga ngane mpamvu wirukanse ukahagira ariko abantu nibimenye ubarinde nawe rindi byubije kuko Yesu we sha Sophie uzi ko utabizi hagize umuntu twiganye muri secondaire kumvuza ngo ndabyibushye yavuga ati ntago nzi uko nangana gusa nigeze kugira 180 mbahubwisha cyakoze Imana ngira neza ibyo biro mbigize ataniyaho wiyahozwa n'iki ko ntacyo waba none se wagiye kuri regime we ko se regime y'iki mbahubwire ntawe wowe bakabaye ujya kuri regime ko ngiyewe nyiriho nukuri ukareke ureke ibintu by'amasukari urumva ureke ibintu by'amasukari ureke ibintu by'amafarini ureke ibintu by'amatani by'uburere ubundi ugera muri siporo rero kutana no kukaba kamisi nukuri no nane biriho ese kurumva ubizi wowe urabura iki shabye urere siporo y'umuntu mwibiteye ubunebwe base wazagiye muri gym sofusko shinyagura uko kumva najya muri gym amafaranga ya gym nakura he wa mukobwa ako nawe urarira wabura amafaranga ya muri gym shizwe no kumva no kugura pad bisigaye bimvuna mbanza nko kwihiringa none nambye ngo kujya kwishura gym noneho akuseka wazoro hawurizwa n'ikigugu uburize wa marira nge naraye ko wenshi niko barangije university nkanjye bangije secondaire ubu ndizo uko
ntabwo nazigera mpora. Uzi ngo wowe warangije segonderi natwe twize kaminuza uzi ngo ibyo bintu se byose ni kimwe ndakubwije ukuri ni kara agapapuro tuba tubitse nta kintu na kimwe wabivuze nose ubona hari akazi mfite kandi nitwa ngo nararangije naraminuje Bakubwira burya ibintu yarutana wowe ko ufite kaminuza basi bagenda ugashaka wenda wakabona nakazagira umuntu gushuka n'ukuri kw'Imana sureba sime kubwiye se inshuti yanjye kara agapapuro tuba dufite hano hanze udafite umuntu muziranye ufite ama connection nta kintu kara agapapuro kakumarira ndakubwije ukuri ngo wazirukanka umujyi ukamumara nta kintu kara agapapuro kavuze n'ukuri iyaba nakunze ka tuye gutuna muhandi muri umukungu hari ivumbi ryinshi mbabara ndatashye ivuye tugende Wahe wa mugabo jewe se mana aya mahudu narayakwepye shuwase man narazikwepye ubusigaye nibereye Masisi ngwiki Masisi niho nituriye rwose undaka ni wagiye ibyaro naragira se mpano uyu mujyi wakoramo icyo urebye nabonye Kimironko inaniye ndavuga nireka nkwepe gato nigira Masisi ho nshoboye gusa natwe nyine ni kwa kwihiringa nyine nawo ubundi umunsi byakomeye natwe tuzambuka da ariko nyine gashomeri gari nicyo kadufasha ubu turi kwagura umujyi kagukubita ukwepa umujyi kagukubita ukwepa umujyi ejo bundi uzumva tugeze ku kirenge mu majyaruguru tayari Nyamata twamaze kuyikoma kuri Kigali ubu nta kibazo dufite sinaguseka pe ko nanjye nibyanga nyine uzumva nageze iyo ngiyo za Rugende za Rwamagana n'Ikabuga iyo ngiyo hose umuntu yagenda nyine aho bweze nyine naho tu ariko ubundi umeze fresh ntari urebye nta kibazo narinda aho buzima nyine buragenda gake gake rero nanjye ubu nari nkavuyemo ewana ndananiwe byatari ubu naringezeho mutu be naruhukaho ubwo rero tuzongera wincika rwose nakubwiye icyo nashaka kukwisabira ngize Imana turahuye ntaje kukureba ubu napanga kuzaza kukureba nyine kugira ngo ngire akantu ngusaba ako ndareka mu profite kora ko duhuye nka gusabe Derika kanshaka gusaba nagaki nteye amatsiko Claude ndashaka kunyigisha gukora imodoka ngiki ndashaka kunyigisha nyine gukora imodoka uri serious ndi serious man Claude Derika nubu uri kuntakariza umwanya kabisa ngenda naniwe ndashaka kujya kuruhuka ntabwo mutakariza umwanya ngewe nyigisha ukuntu bakanika imodoka none nanjye ntangire nzikore hase mani ngufashe iki amadiplome ufite urunze mu nzu amashuri ufite akumara iki urashaka kujya mu mavuta wowe ariko ibyo amashuri mani ubuse reka nkubaze izo diplome uvuga mfite si lisansi uvuga wenda ikintu gihambaye mfite A0 wowe nawe ufite segonderi ariko se iyo lisansi uvuga mfite diplome iki niyo naba mfite diplome 10 diplome sinyirya ntinyambika nyishyura inzu se nyiryamaho se ndayiyorosa se nicyo kunywa se Derek ntago ndi kukumva neza ariko ibintu uri kumbwira ari nka film uburasha none se simere ko ufite uturaka twa ICT ibintu nk'ibyo ngibyo nyine kuri uduturaka ndadukora ariko utwo turaka mani nta kintu twagufasha ko urumva ikiraka se ngira gutya nkabona rimwe mu kwezi urumva ngira gutya wenda nkakora nkako ka web umuntu wenda azanye mu designingire cyangwa se nkakora na website niki ikintu icyo ari cyo cyose nyine kijyanye na IT kuko ari byo nize ugasanga wenda bankubise nk'uduhumbi senkani iryitanu ijana 200 200 mu kwezi njya nyabona rwose umuntu akayama akurumva ikibazo cy'ibiraka shobora no kujya gutya n'uyu munsi nkatikura ikiraka cyiza kabisa bakamatura samire ariko ugasanga bya bihumbi 300 mbibonye muri uko kwezi ndagiye nkubisa ndabiri nta n'igiceri cy'icumi ndafata none ubwo wibaze ndarya ikindi shyura ikinzu kandi ubwo urumva uyu munsi ubonye ikiraka hari gihe uyakoresha nyine utuntu wari ufite hakabazo ukeka ko ejo uzongera kubona ikindi kiraka akaba arashize Derek ntago ndi kubyumva neza uwo bitewe n'ukuntu nkuzi wajya munsi y'imodoka ugafata man je nushaka uzambwire nze nkubere n'umuyede kwe twajyana mu garage nkakubera umuyede Derek yabaye umuyede wanjye man ibyo bintu uri kumbwira ndi kumva ari film bireke man ubuzima we ntabwo ubuzi je ndi serious nimba uri serious ubwo tuzongera duhure nyine tubipange ariko
fasha mani tuzanywa amata nyine tuzahura dupange ntaribe Asante ndabikwemereye sana, kabisa sawa reka nigire masisi sawa sawa bideze na uvuye hese ko mbona uva muri yariya mahera mvuye mu rugo dore ni hano imbere gatoya harazi nyine hari ubona birabize nyine usigaye koma uzi ko kaze uzi ko aya makazi aturamo abantu bagafashe nta birenze ariko kandi ahantu hose wagiye to wayibona no mu Kiyovu ugiye wayibona ngo mu Kiyovu ahura ubwo uri muravuga icy'abakene kubera ko icy'abakene uzi ndavuga icyo cy'abakire uzi ko geto yawe ingana na kadasi ya Kimisagara ariko nyine biterwa n'amafaranga umuntu ahembwa ngiye inzu mbamo nta barira ubwo ari ntago bagwenda abo baragwenda ugereranyije n'ahandi biratandukanye n'ubundi ko ya indi nabagamo nahishuraga 50 iyi ngiyi mbamo ni 100 haragafashe wapi n'ibisanzwe haragafashe kabisa ahubwo ngwena tugende ujye kungurira tugende uratangira bimwe byawe twari maze iminsi 5 nta kintu mfata ndashaka kwisindira ngo tugende nose urashaka gusinda baze kugenda aho utabishaka urashaka gusinda cyangwa urashaka mvuye none se wanywa nusinde warukabyihora ni nko kurya nyine nunahage kwase ushatse kuvuga iki mvuye uri kwigira ibiki umva ngiye ntukambwira ibyo bishitani byawe nako mbikunda umva reka nkubwize ukuri na urabizi muri aya matariki nakura aya mafaranga kwiye hampisi yo kugura izo rikeri zawe oya humura ngura tugende n'ubundi ngura tugende nose nago nywa rikeri humura waretse basi twabipanga undi munsi oya nazi umva icyaka kiranje wowe n'ubundi insigaye nkwa ibifuru wowe tugende uraza kungurira Nyabyenda orore Mfite umwana salam we nzakuvuna mvuna si cyo wanshobora ubwo ntabona gushobora wanshoboza iki se wowe nkawe koko tansuzugura se gusuzugura kwereka se wowe imbaraga zawe shakweri nkawe ese ugira ngo ubundi bugabo n'ubutumbi nyine ushaka kubona urije yo kuvuga ati none ubugabo nukunanuka gutya koko anamata Imana iba yarahaye umugisha Byemera amazina yose umuntu yakwite n'ubundi we ako rero seriously ibintu bya Nyabyenda rwose ntabwo ari byo urumva Nyabyenda ni izina ry'igine rya ibintu by'imiryango kwa uwa cyenda guri Nyabyenda Derek man Derek nyine Nyabyenda akazana gavuze Derek nyine ukuntu umukobwa nkaho ari kuvuga Nyabyenda wapi ko n'umutipe nkanjye hari akazana kaba karagukuje waje ngatereka amashuri yanjye yari ya lisansi yanjye nkicara ngo Nyabyenda kwera usajye rero guri hinduza nzoye kurinduza kumushinga muri nida hari kucicaro kiranga muntu abashaka kurya amafaranga mwayaguyeho nyine ugira ngo nabandi barayafite ku buryo ubu nyine nshobora kugenda ngataho ngano ke nakira uza amafaranga bisaba shadere kuri umushinyaguzi uvuze ngo nyine kuko mwariguyeho wumva ko twajya no guhinduza nyine amazina shadere uskura umwana mubi gute ngo amafaranga twayaguyeho none zo waba utarayaguyeho warangiza ukavuga uti genda ujye guhinduza izina ngo izina birahenda cyangwa bisaba yenda inzira ndende kuko ntago bihenda ku buryo nyine bya nyine wowe no kukureba gutya ubona nyine harimo akantu tu sha uri umwana mubi urashinya guskura umwana mubi kandi nyine mwebwe biba binoroshye hano nyine uri umubebe usa nk'ukeye hano igihe uhura n'ikigabo gutya kikarundamo tu kigatereka umutungo tayari ikigabo barakubesha de namba nawe ahubwo se byibuze ubasha no kubona uko kubita imitwe ukishyura inzu ntago uzi ko ngewe n'ahantu mba ari muri famille ntago uskura umbayeho bigo yanjye nyine ngira gutya nka rimwe mu kwezi kajya gutya ukabona twatuntu twanjye nyine twa ma design nkora web bimwe nyine nize bijyanye na computer science ko nanikuye nk'ikiraka kinkubise nk'iry'itanu 200 shana mba ngewe n'uwampa byibuze ikiraka cy'amafaranga 50,000
nkabona yo ngura amavuta usko nta kiraka njya mpura nacyo shaderi kandi igihe njya nicuruza nkibaza impamvu nize ibintu bya computer uzi kugira ngo umuntu hano hanze azizere ko umukobwa abasha kwiga computer abasha kumenya computer agakora akazi n'ibiki gusa byo ni ikibazo pe biragoranye nyine kubona umuntu w'umukobwa wize ibintu bya computer science mbega kugira ngo urebe umukobwa cyane cyane none n'abakobwa beza rero abura hariho fact rega abakobwa beza kenshi bakunze kuba naze ntuzi ibyo tuko tubyita nyine ari ukuntu nyine barubuduswa ukuntu serious I'm kidding ariko nyine ugasanga kugira ngo umuntu yizere umukobwa wize ibintu bya computer science avuga ati mu mutwe ari tayari kuri machine arakora ntabwo byoroshye urebye ni nk'ama section y'abahungu gusa ariko nyine ni mindset y'abantu numva twebwe tugira ikibazo bizi ku ishuri n'ukuntu narageragezaga vrema ariko nyine abantu hano hanze beshizemo yuko umukobwa wize computer nta kintu kimwe ashobora kuba yakora bye nguje beranya affecta ndadeposa akazi wapingira gute simbona akazi umva ndakubwiye ngo harije mba nicuza ngo gasemana naracumuye cyangwa tutsa abarimu nje nawe naratutsa abarimu nkiga muri secondaire nyine nkashaka ikintu cyaba cyaratumye byibuze secondaire nta kazi kaminuza nta kazi umva nyine reka tujye mu kwizera ubushomeri ntabwo buhoraho sibyo nta mvura idahita warize narize ariko ntabwo ari kimwe n'umuntu utarize nibe nawe wicaranye niyo diplome hari igihe ugira gutyo ukavuga uti igihe kizagera gutya ngwe ku kazi ariko none ushobora kwibaza ngo utarize we yabigenza gute so katureka kwiyeba abantu hari igihe bizaca iyo bigeze aho ngaho ndavuga ati musa atirista ka diplome ndakicaranye mwana umva sawa rero ko njye guteka bwije grabu mariti buno bunyobwa ukuntu bungana ntabwo wakwemera kubona uburyohe burimo ari ubw'ubunyobwa ni impamvu buryoshye nuko ari butoya ese bagize ngo wari wumva icyanga cy'ibishyimbo cyangwa soya n'ibigori umva biryoha kimwe n'ubwo bunyobwa ako mariti uranyifatirwa kabye ubu se ko amasaka ari matoya ko ataryoha shabura mvumbuye nari nkubeshye reka tubyihorere ahubwo reka nshimire mukecuru wawe utetse ko nawe wakoze akazi gakomeye hasi urashimira mukecuru wowe iyo ntamubwira ko mfite umushyitsi w'imena aba yabutetse ahubwo ninjye wakoze kubera ko namubwiye ko mfite umushyitsi w'imena arakwitegura neza ukunda kwikina Jean Martin umva rero nkubwiza ukuri niyo waba utarahangaha mukecuru naza kamuntekera akubura uzi ko hari ikintu utazi iyo utarahangaha hari mukecuru wawe ibiganiro ngirana nawe bitandukanye n'ibyo ngirana nawe okay ngaho agira nyine ngira iki se Martin marame icyo kirahure ubone mubwira akantu Martin kunywesha umunwa nywesha amatwi mbwira ndakumva ko se baretse nyendagira ngo kubera ikintu ngiye kukubwira ari ikintu cy'agaciro ndagira ngo mpe full time sawa ngaho mbwira ako nizeye ko utagiye kumbwira ibyo kubikira imbunda cyangwa amasasu oya Sofia rero urabizi ko dusangwe dukundana turi inshuti bisanzwe tugendana dukundana byamenye nawe urabizi bisanzwe numvaga igihe cyari iki ngiki kugira ngo ibintu tubisobanure tubishyire mu buryo Martin dusobanura iki nyine nawe urabyumva hari igihe umuntu agiye gutera imfizi sibyo ahageze asanga bavunuye aho ugira amakwinywera urwagwa kera kabaye bari muri ibyo ngibyo barimo baganira bahuje urugwiro haza kuza undi muntu aje gutera imfizi ako kanya barayimwemereye wa wundi abatereje n'akarura ati nanjye naje gutera imfizi Martin nawe waje gutera imfizi urumva bisa nabyo ariko nyine ndashaka ko nyine umbera umukunzi tukaba twabana kuko hashize igihe kirekire tuziranye kandi mbona nta n'impamvu utabyemera ako Martin n'ubundi turakundana nyine nshaka ko mbera umugore tukabana ukambera mama w'abana tukakundana nyine n'imiryango ikabimenya ku buryo nyine unyita sheri nkakwita sheri tukareka kuri dusanga dukundana nyine bisanzwe Martin kumva ibintu bitashoboka koko ariko se n'iki kidashoboka nawe ushyira mu gaciro bya nese ikibazo kiri he turi babiri sibyo uri Sofia nkaba Marite
nitwe dufata ibyemezo nawe bitekereze neza Sofia nta kintu cyayibuza gukunda no kurihangana. Yesu umva mandi ntabwo byashoboka pe. Ariko se ikibazo kiri hehe? Nitwe dufata ibyemezo. Ufite ikihe kibazo? Hari icyo mbuze? Urabona uzicwa n'inzara? Bamuranye iki? Ro. Ni karibu bite se ro? Karibu. Ndisawa. Umeze gute se? Mana we. Niki se habaye iki? Nosigaye muri inzu meze gutya. None se ni njyewe. Mva miruka utuye nyandi kimisagara muri twa tuntu umuntu yinjiragamo yunamye agira gute. Handi hepfo nyine Nyamirambo. Uraranye na gaze. Na gaze n'ibiki byose. Ukubita amasafuriya. None wigeze abantu gute? Uburyo watunguwe wagira ngo ugeze kwa minisitiri cyangwa kwande. Urambwira ahantu bino nabikuye. Gwero banze unicare kwanza. Ni nziza. Twishara mbya makuru y'ukuntu wageze muri iyi nzu. Amakuru sindi yakoze rero. Bara amakuru. Ariko wowe wicare utuze nyine. None barumbwire. Kumiruka warambwiye ngo ntabwo ushobora kubana n'abakobwa mu nzu. Ngo bagirira by'amagambo ubana nandi muri iyi nzu meze gutya. Neza narakubeshe. Reka nongeye mbisubire mu njye nta mukobwa nabana nawe hano mu nzu. None se usigaye ufite umugabo mubana hano? Ako umva kandi nose umugabo mubonye. None se niba nta mugabo mubana ukaba nta mukobwa mubana hano ushite kumbwira ngo no hano uhaba gute amafaranga yishyura no yakura he? Nose aho se uransetsa aho se reka urazi kuba mu nzu bisaba kujya gusaba uruhushya rwa ministro cyangwa kujya kwa notaire kwandikisha cyangwa se gafite ki ONG ukoramo kiguhereza amafaranga menshi kuko iyi nzu kuyipeve ya wenyine biga intebe dore meza mana yanjye n'umwe uretse niyo ngiyo ubwo na company ya clean mfite amafaranga yakura hehe wangiriye inama ukambera inshuti ukambwira ahantu ukura amafaranga mbasi nanjye nkabona nkakira nose ntugushabuka shaka nkora ikigo kwa mana shane kubizi ko ntako ntagize cyeka n'ukeneye ko nica intare pe kuko ndadepoza nta hantu ntirirwa nzenguruka nshaka ngo waradepoje akose urinjije umfasi yo weje ariko urinjije inshuti yanjye nese wirirwaho kuvuga ngo kujya kudepoza udepoza tureke da nibyo ngibyo byo kudepoza ubundi nuwo nguwo wajya n'irinuzo impapuro zawe ngo ajye kuguriza akazi we niziye nyungu yabonamo cyangwa niki cyamutera kubigukorera nyine urumva umuntu zishyira inyunga bikuramo nuko nkora akazi ke ku kwezi akampemba nabo nyine nkamuhereza raporo bikarangira nyine iyo siyo nyungu baba bakeneye ngo raporo ngiye cyangwa ubwiye nugushara urumva ukamenya ubwenge ubwo waretse kumbeshya ukangira inama koko zubaka ukambwira nanjye nkabona ahantu ndakudeporeza ubwo nyine ubwo uransuzuguye nyine yose ko mbikora urabona undushiki hari icyo ndusha ndumva ibyawe bidashoboka reka nze njye nkwegere nkubwire icyo urashaka nkwegere nkubwire ikintu nshaka nyine njya mbona ufite amasakoshi meza uhumura neza wambaye imyenda myiza nyine nari mvuze ngo reka nze ngutire isakoshi mfite gahunda mu minsi imbere kandi hari agasakoshi nari nkeneye isakoshi naribi ntugire ikibazo ndayiguhereza ariko iby'akazi gahenze ntago navuga ko ndi umukire sibyo ariko mba mu nzu nziza kandi nshaka urumva nambara imyenda kandi nkunze myiza urumva ihenze icyo nshaka kurya ndakirya ndetse nshaka gusohoka byose ndabikora njye aho nshaka ndabyumva ndanabibona ariko nyine wari ukwiriye rwose kumbwira aho ukura ayo mafaranga nanjye nkayabona ni ukuri ko wamfashije ukambwira kandi uri inshuti mbi uri inshuti yanjye zawe dukora urabizi amafaranga nta kundi kuntu uwo mafaranga ugomba kuyakorera sibyo kuko hano hanze sibyo hari abagabo bafite amafaranga urimo urabyumva hari abagabo bafite amafaranga bafite abana bakuru bakoreye amafaranga aho utari wamenya no kwambara ikariso urumva barihiye universite barashoje bafite abagore biza urabyumva nta kindi kintu babuze nta na kimwe nikubwira ikintu babuze nta kindi icyo babuze gusa babuze abagore beza sibyo babandi babandikira 8 urumva barangiza bakawusiba none se
Ndumva uri kunzimiza mbaronza n'isakoshi njye nigendera ibintu uri kumbwira ntabwo nabisobanukiwe. Simbivuga ngo ikigo reka ngende njye kwikusanisha. Safia, ariko Mariti ugira ubwenge buzima. ariko suba icyo. Uzi uko nkanze? Isi kibazo kiri. Ariko ubundi uzi ko baroga nabi. Ubu waje kwiga kwishyamwa ahangaha wipfurika ushaka iki? Ikibazo kiri ko nari ngutegereje. Urantegereza se uzi ko buri munsi ngenca muri iyi nzira. Ariko si wowe urabizi ko ubushize nta gisubizo wamaye. Urambwiye ko ugiye kubitekerezaho. Wasanze bimeze bite ntegera igisubizo. Kiki? Sumisi kwe nakubwiye ko ngukunda kandi ukambwira ko uzansubiza. Ako Mariti igisubizo ushaka ni iki? Bura hari ikintu ntakubwiye koko. Mbese nyine igisubizo ngenda Umva kubwira Mariti. Mbigusubiremo bwa nyuma. Nge nawe ntabwo twakundana nka sheri shushu, ntabwo nzabisubiramo. Puwe entre ubyumve ntabwo twakundana. Sofia umva. Ariko sirika muri Sofia. Kubisi ko twasanga dukundana nyine nk'abintu bisanzwe dusangira kabisi nagahiye. Sofia wakwihanganye bikutwaye iki? Nyine twari inshuti nge nawe. Kandi nabikubwiye kenshi Mariti wingura ndagusabye. Ntago waba sheri wanje. Uri kumva? Ikindi kandi ntakubwiye. Nge mfite umuhungu dukundana. Akubundi Mariti ujya wireba wowe. Umva ntago nakundana nawe. Kireka ahubwo nimushaka kungira inama y'uburyo nakanga umuhungu dukundana nkakunda wowe. Nyine mureke uze nyine dukundana. Mariti ndeba hano umuhungu dukundana. He is more handsome than you. Ugira ngo sinzizwe se. Iranze ndatsinzwe. Uratangiye rero. Umva amarama ko ngako ubundi bazanye izindi twinywerewa. Unuza ko urupfu ry'abantu tukanabisiga. N'urupfu rurabarya nyine ariko tu no kuzigama biba ari ngombwa. No kuzigama biba ari ngombwa. Nge numva abagabo n'abagore baba batubwiriza nyine batubwira ngo ukuntu bakize ngo bahereye ku busa. Bajya batubwira ngo ibyo bafite ngo imitungo myinshi bagezeho n'amamodoka n'ibiki ngo bahereye ngo ku note ya 500. Ugasanga nyine ngo niyo bahawe ngo na ba nyirarume na ba se wabo umunsi ngo babatizwa cyangwa ngo bakomezwa ntabamenya rero nyine urumva ko bayahawe nyine kandi ayo 500 uvuga hari igihe wasanga ari na miliyoni 5 n'iki. Gusa gihe ikintu kintangaza nukuntu usanga abantu b'abasore barifashe ngo ari kuzigama no kugura icupa ry'igihumbi byaramunani ngo ari kuzigamara kandi byarangira ugasanga yahonza abakobwa kandi umukobwa ntazakwitura surumva ibyo atari ubugoryi. Koro ndabizi wenda abakobwa bajya bagira gutya bagakura abahungu ariko se nkaho wagukura koko yabaturutse. Koro wowe ntukunda byacitse ntujye uyagara ntusohoka ntujya mu kabyiniro. Sindi umusore ngewe none se bagukura mwahuriye share kizo ngize ahubwo ngiye kanguye nagihamye. Uzi ko ejo bundi cya gikobwa shaniye yarankuye ngonde yankuye 15 byamvuyemo toka shitani shaniye nyine shaniye nzise cyangwa nuwe shaniye nyine wa mukobwa w'umurara ntago muzi cya kintu gifite amatayi cy'inzobe ye baba datawe turucyamuyemo 15 nigeze umva twarahuye mu kayira anyizirikaho ndavuga nta yindi solution turagenda turanywa da wanyere kuri kumwe na shaniya rwose ngareba iyo foto ya Claude na ndetse mwamuganira iki arangukanywa se aravuga gasubiza umva se ko giye yarantunguye uzi ko bura naje gusanga ifite ibitekerezo bizima. Ibitekerezo bya shaniya kera ntunguye da kuri da
Bitekerezo. umva se Shakoro. njyewe ibitekerezo bya Shani. yarambwiye ngo maze kuba umusore nyine ngo ngeze mu bigero byo gushaka ngo nkwiye gushaka umukobwa nyine ngo tukabana nyine ngo ndi gusaza nyine ngo ngashaka umugore urumva ndavuga ibintu ari kumbwira ni ibintu biri kumuvugiramo urumva byarancanze rwose nyine ngo ushaka umugore bwoko ki se Claude nyine umugore witonda nka Shani ya nyine cyakoze yambwije ukuri yarambwiye ngo we ngo ntibyavamo ngo agiye kundira akabare kandi urabizi ngiye akabare singakozwe urumva aranambwira ati nibiba ngombwa ngo zamana pasi ngoze ko ako kurutekereza nawe umugore washakiwe na Shani yakoko cyakoze reka nkubwire sibyo kamubwire Claude uri inshuti yanjye sha nubundi bajya bavuga ngo ijisho ry'undi ntiri gushimira umugeni ariko byananiranye ikayobera nawe kugira ngo ushake umugore washimiwe na Shani Shakoro wakwemera ugashaka ubona gushaka washaka ubona gushimiye Koro washaka ubona gushimiye kabisa uretse gato Shani yarakatsindwa n'Imana arakatu ese ni ibiki ugiye reba uyu mukobwa Koro uyu mwana urabona atari sawa uyu mwana si mwiza none se umwana muraziranye uyu mubebe twariganye uyu nguyu afite lisanse A0 muri computer science uyu nguyu bya ahitarebaho kandi ikindi aritonda ntabwo arararuka ngamere nk'abira birara nyine bya Shani yabigenda byiyahura mu bagabo umunsi ku munsi bijyaho bibonye wose wamaye pasi kandi yigo yaranasobanutse ubwenge uyu nguyu urumva umuntu ufite lisanse abakaze mani kuba afite lisanse ari mwiza gutya ariko rero Derek tujye tuvuga ibintu dusubira ibindi se uyu mwana urumva yaraminuje yagize ati za lisanse uyu mwana urabona zemera umukanishi ko ariko kurodefa muri ibyo ngibyo kuki ushaka kwiyima kandi ukwima hari umwana ararenze oya nkwereka reka ngukubite nimero sibyo nurangiza nyine mu telefone muvugane utera umutereto nyine shora umuterete mwana umwana umva wowe jya mu nganzo umuterete uyu mwana ndabizi akeneye kubaka mani nyine ubwo umaye ikizamini uranzi nyine imitereto si ibintu byanjye rwose arigiye yakwemera mani we terete umwana uyu mwana aritonda ni mwiza ni umuhanga kandi ashaka no kubaka urumva hari igihe byaca mu mani twinywere byeri ubundi nzagerageza nyine ndebe uretse gato arya mugiye kwihagarika munyura hano cyangwa naho mu ngoni urahita uhabona ngwino nyine twinywere wana ndabaza impamvu y'ibimbaho impamvu ibyo nkora bitemera ninde wamfasha akayereka inzira y'amahirwe impamvu Martin birane ibiki usisukoza umuntu mukuru nkawe afata ibiryo akabijombaguramo ikanya se niba udashaka kubirya giye sinaza kubirya hakuba bamaze kubyica wabyangije harimo urusenda rwinshi rwose batetse urusenda rwinshi nakozemo numva harimo urusenda rwinshi urusenda se hari urwo nigeze nteka nagiye no kurushakaho nkoze nkasanga urusenda rwaraboze ndabyihorera ntago nigeze nteka urusenda harya ngo urusenda mama oya ntago ari urusenda ni umunyu batetse umunyu mwinshi mwakwica inkware oya ntago nari mvuze urusenda rwose hakuba mwana ubwo ntago ufite ikibazo ngenda umuntu mukuru iyo nkurebye mbona ufite ikibazo kandi ufite ikintu nkinzi ntacyo hari icyo nkinzi ama
ntabwo nakubeshya kangubwiza ukuri sibyo wa mukobwa Sofia yanteye indobo. Sofia uriya w'injonogo ku maso yamane mwiza kandi namukundaga. Mwana wa ntibikubabaze kuba yakwanze, uriya ntacyo avuze n'ubundi sinamukundaga. Uriya waza agatokoza umuryango abana mu byaye bakajya bavuka bafite utuguru tumeze gutya n'ubundi sinamukundaga. Mama yerega impamvu ndebe na impamvu namukundaga kandi numvuga ko ari uzambera umugore niyo mpamvu. Ariko icyo nzi cyo azicuza arihemukiye kuza muri uyu muryango akaba byitesheje. Mwihorere. Ese ubundi wazagiye muri rugo rwo kwa harimo umukobwa mwiza rwose. Kwa mugabo hari umukobwa mwiza kandi witonda. Mama abizi ndakubaha ntabwo nagusuzugura nyine buriya ngiye kubyakira ngiye kubitekereza ubwo nakundi nyine gusa nyine namukundaga Sofia. Mwana wa bumugabo ikindi nta kibyara nk'ingwi. Iso yari umugabo ufata ibyemezo ako kanya kandi akanga gusuzugurwa. None wowe kegera nk'iriya y'injono iragusuzugura ukabyemera. Fata icyemezo. Anyebwa nyine ngiye gufata icyemezo nyine ariko akono nyihangana nyine nibyo byatumye mera gutya. Ça va? Ça va. Uraho neza. Uzigi. Yewe se. Wagira ngo wabanye n'abazungu neza. Umva ndakubereza igihe se harwara ibintu bigoranye. Erega natwe abanyarwanda twabishobora burya nuko nyine ari ukuntu twishira imyumvire y'abaturage ngo nibyo abazungu. Yes, erega ngiye mbona ari imyumvire y'abantu baze kukitwumva ko abazungu ari ibintu byose ngo nabazungu nkaho twe nta bwenge tugira. Ibyo kandi nabwo tubishoboye nyine uyu munsi. Tuka uranyemeje kabisa ndakwemeye rero ku kintu kitwigiye. Umva gahunda ndayubaha kimwe nuko umuntu ahura muhaye gahunda ashaka kayica birambabaza byatari. Tukora umwana mwiza. None se twagiye mu rugo tukaganira. Mu rugo? Ese kuri gahunda yari hari? Kiyo nago najya mu mageto y'abasore urabizi twarabivuganye nago byakunda. None se kameme nago twaganirira mu nzira. Abantu bacaho batwumva. Hari icyo se bitwaye mu nzira hari ngiye sitwanye gahunda yahanga nyine ntacyo bitwaye. Nyine Aurore c'est vrai biragitwaye kubera ko ikintu nshaka kubwira ni ikintu cy'ingenzi cyane kandi ndumva ntago nakivugira mu muhanda kameme. Nubwo wa 30 minutes. Ntago byakunda reka nkubwire. Ngiye nje no mufite agaye gatoya. Ahubwo mugira icyo rufite kumbwira ubu ngubu nyine amasange yo gutataranagira. Ariko Aurore umbabarire wanyumva basi wenda umena na 10 minutes basi nuko twajya ahantu haba muri restaurant haba mu kabare 10 minutes yonyine nkakubwira cyangwa se tuzashaka undi munsi ariko binyemerere tuzaganira. Amasange yo gutaha arimo kugera urabizi kuva iwacu ukuntu bingora Claude urabizi sibyo rero icyo gihe ukunsaba ntago nzi ko nzakibona pe. Uwo mwanya nawo nkijeje sinzi ukuntu bizagenda nyine ubwo saa ntacyo buranza nzakuvugisha. Wakoze nyine sawa bye. Ngiye kurya biscuit musiba hasigara amasheshatu then tuzigabane. Ariko waba umenze. Ntaze urumva wowe waburiye nyenye nkarya eshatu. Izihenyeze. Rega ni igiharwe twamugabanya nyine niyo mpamvu ngiye kurya ingiye musibyo. Kuchojya kunyi. Akusise ibintu. So uzanjane ni. Ntago zikora umenye umuntu. Kize ufite biscuit zuzuye agashashi urimo. Si wowe. Iyo urgize se wari kubiki.
no gufata biswi zawe izo ni 3 usigayemo neza yashiri yakire nge ntabwo nkunda biswi nako ntabwo nkunda kurya fata neza ntabwo nkunda ibintu by'amabiswi rwose ndabona ngo iki cyangwa asama maze segundo wawigira ibiti kuraho se nyine shiri asama tuwe kwa asama waziriye asama yo cyangwa ndetse wigira akamati habe ubuzi ko nege bisebe mu bibo mu kanwa rangane siranteme soso wanga kurya none weguze buri kambaza undi mukobwa bwoko ki ubu nushaka umugabo udakunda ibiryo uzajya umugabura ku ngufu wimupfunde mu kanwa yibaze kamubwire ugomba gutangira kubyimenyereza kuko nta wundi mugabo udashaka atari Derek Sofia bagubwiza ukuri umuntu utegereje umugabo muri Derek urambabaje nakuransekeje kubera iki se sheri ushaka ko bitakunda none sinamera gukandagiye aha mama we ntamenye wenda wasanga byaranagize kandi uri igisazi nyine reka none zuba hora ukoze ni nangiye kumva nese urumva iki kandi uzi ko watuma nanjye nkora kuri ayo mapapa ari mu gatuza ntabirenze ntabirenze wakora ikibazo nuko yaba atarena mama we ndabaza impamvu y'ibimbaho impamvu ibyo nkora bitemera ninde wamfasha ninde akanyereka inzira y'amahirwe impamvu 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 impamvu